Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo mu ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Icyo gihe Yesu yarashagawe n'abantu benshi, arahindukira arababwira ati umuntu waza ansanga atabanje guhara se na nyina, umugore n'abana, abavandimwe n'abashiki be ndetse n'ubuzima bwe bwite, uwo nguwo ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Kandi umuntu wese udaheka umusaraba we ngo ankurikire ntashobora kuba umwigishwa wanjye. Mbese ninde muri mwe washaka kubaka umunara ntabanze kwicara ngo arebe ibyo azawutangaho kandi ngo amenye niba afite ibizawuzuza? Abayanga ko yatangira kubaka agasanga adashobora kususa, maze abazamubona bakamuseka bavuga ngo dore umuntu watangiye kubaka akananirwa no kuzuza. Cyangwa se ninde mwami waba agiye kurwanya undi mwami ntabanze kwicara ngo yibaze ko niba afite ingabo 10,000 yashobora kurwanya uza kumutera afite 20,000? Abonye bitamushobokeye yamutumaho akiri kure akamusaba ko babana mu mahoro. Nuko rero utazahara ibyo atunze byose ntashobora kumwe umwigishwa wanjye. Iyo ni ivanjili ntagatifu. Mu bihe bya Pasika dukunze kuririmba ku musaraba wa Yesu, umusaraba wa Kristo, tuzawukunda, tuzawizera ndetse ko ari wo uzatugeza mu ijuru. Turirimba ko Yesu Kristo watsinze, Yesu Kristo wageze mu ihirwe ry'ijuru nyuma y'ububabare, urupfu, ariko akanazukira kudukiza. Uwo nguwo aho yageze n'inzira yanyuze, natwe ari byo duhamagarirwa kunyura muri iyo nzira no kugera aho ari aganje mu bwami bw'ijuru. Icyakora igihe turirimba gutyo, igihe turata umusaraba w'ikuzo wa Nyagasani, tuba twibuka uburyo ubabare udutera, ubabare bw'imibereho ye hano ku isi rigomba gukomeza muntu kugira ngo yumve ko iyo nzira anyura ari inzira igomba kumuha ibyishimo nubwo yaba irimo imvune gute. Ni nk'aho Yesu Kristo afutura neza rwose ko umuntu udahetse umusaraba adashobora kuba umwigishwa we. Twabyumvise no mu isomo rya mbere, igihe Pawulo Mutagatifu avuga ko umwenda nyakuri ari umwenda ugomba kuba ari uw'urukundo, nta wundi tugomba kubamo bagenzi bacu, kandi ari ugukunda nka Kristo witangiye muntu, ari ukwitangira abandi nka Kristo. Ibyo ngibyo rero bikatwibutsa kuba aba Kristo. Icyo bivuze kuba aba Kristo, ntushobora kuba uwa Kristo, ntushobora kuba aba Kristo tudahetse umusaraba, ntibibaho. Ibi Yesu Kristo abivuga agana i Yerusalemu, aho yari azi neza ko agiye kwitanga, agiye kubabarira, ariko kandi akanazukira kudukiza. Yari azi neza ko agiye gutanga ubuzima bwe, maze akebutse inyuma yakebuka iruhande rwe akabona abantu bamukurikiye, abari imbere bamuri inyuma bakurikiye wabahaye, wabakijije abantu, wabakirishije indwara, wababwiye ijambo ryiza, wa wundi wagaragaje impuhwe, bakurikiye wabagaburiye imigati, bakurikiye uwo bumvise aje kubabohora rwose. Ariko nawe agakebuka akababwira ati maze rero ndabona munkurikiye, ndabona muje mu misa, ndabona mukurikiye igitambo cy'Ukaristiya muri gusenga, ariko ushaka kunkurikira njyewe uri kugana i Yerusalemu, njyewe ugiye gutanga ubuzima bwanjye, dore icyo agomba gukora. Agomba gukunda nkanjye, nta mwenda wundi agomba kugira usibye wo gukunda nkanjye.
usibye kwitanga nkanje usibye guheka umusaraba kandi ni wa mutwaro uko yongera kubitubwira umutwaro woroshye umutwaro udashobora kuturemerera kuko tuba dukurikiye uwo nyagasani Yesu Kristo uteye atyo ibingibyo rero abibwira imbaga imukurikiye kugira ngo batibeshya Yesu Kristo ntabwo ashukana Yesu Kristo ntameze nk'abamamyi baba bashaka abayoboke baba bashaka abantu babakurikira bashaka ko muntu yagera aho akurikira uri kuvuga uri gukora nkaho ari ukwamamaza iyo tubo iyo dukurikira amagambo yo kwamamaza yaba arari ku byapa yaba arari ku maradio na za televiziyo yaba ari binyura muri za telefoni cyangwa se nibindi bikoresho by'ikoranabuhanga buri gihe kenshi nkaho biba biri kureshya muntu nkaho biri kumukurikira kumukururira kuba nk'umuyoboke cyangwa se ukwiye gukurikira Yesu Kristo ntabwo ameze atyo nk'umuntu uri gushaka abamukurikira nk'umuntu uri gukora publicité siko bimeze ahubwo abamukurikiye twebwe abakristo aratubwira ati maze rero kungenda inyuma cyangwa se kunkurikira bisaba guheka umusaraba wawe bisaba gukunda nkanje gukurikira gutekereza nkawe kubaho nkawe ndetse no kuba nkawe mu byukuri Yesu Kristo aravuga ati nimumenye icyo bisaba kugira ngo wakire bwa bugingo birakomeye turabizi ariko turabyibutswa nyagasani Yesu Kristo rero azi neza igifite agaciro kurusumba ibindi bya bindi bishobora kuturangaza maze akatwibutsa ko twanakwikenesha nkawe kugira ngo twakire ubukungu busumbye ubusanzwe busumbye ibyo dushobora kwibeshyaho busumbye bya bindi bishobora kuturangaza muri uyu munsi ibyo wanyuzemo ni byinshi kuva mu gitondo kuva mu rukerera yaba ku kazi yaba iwawe muhira yaba n'igihe wajyaga gusenga ndetse n'abarwayi bari ku buriri mu bitaro cyangwa se imuhira n'ahandi cyangwa n'ushobora gukurikira ku bundi buryo twese dufite ibintu tuba twanyuzemo ubu ni ku mugoroba ariko ibyo baba banyuzemo byose kwibuka ko hari ibintu bishobora kukurangaza bikakwibagiza ubukungu busumbye ubundi bikakwibagiza ko hari igifite agaciro gusumba ibindi byose ushobora kwirukankaho cyangwa ushobora guhura nabyo icyo cyaba ari ikibazo Yesu Kristo rero ati murabimenye mushobora no kwiyambura ibyo ngibyo kugira ngo mwakire ubukungu mwakire igifite agaciro kuruta ibindi byose Yesu avuga neza rero adategwa ngo Imana igomba umwanya wa mbere umwanya wibanze mu buzima bwacu mu buzima tunyuramo hari n'uwazirikanaga aya magambo ati ni byiza ko yaba amafaranga yaba inzu imodoka se n'ubundi butunzi dushobora kugira yaba konti waba ufite atari amafaranga ufite mu ntoki yanga yafatika ari mibare yaba n'ukunda umuntu cyangwa sitsinda ukunda n'igikorwa ukunda ukwiye gukibwira uti ndagukunda muri Kristo ariko ntabwo ngukunda mu mwanya wa Kristo ntabwo ugomba gufata umwanya wa Kristo ntugomba gufata umwanya w'Imana yaba umuntu yaba ikintu umwanya ugiha rero ukagomba kuba guca bugufi kugira ngo Yesu Kristo abe afata umwanya wa mbere icyo gihe bavugaga amagambo ya mutagatifu Agustini ari kubwira umubyeyi we ndagukunda ariko kandi nkagukunda muri Kristo ntabwo ngukunda mu mwanya wa Kristo ndetse kumukunda bisumbye uko natwe ubwacu twakwikunda n'amagara yacu twayahara n'ubuzima bwacu twabuhara kubera uwo nyagasani Yesu Kristo bavandimwe rero turabyibuke
nta musaraba nta mwigishwa wa Kristo ushoboka. Koko ntabwo ari agatekerezo koroheje, ariko nibwo buzima bwacu, nibwo butumwa bwacu. Ibyo rero ngo bisaba kwitonderwa. Yesu Kristo twabyumvise mu ivanjili ya none uko isoza avuga asaba kwicara, kwitonda. Ngwe se ninde muntu wajya kubaka ntabanze kwicara? Ninde muntu wajya gutera ikindi gihugu ari umwami cyangwa se ari umukuru w'ingabo ntabanze kwicara? Ntabwo bihubukirwa. Twaje kugira ngo duturize muri Nyagasani, duse ndabicara tuvuga tuti tubwire ibirasaba iki, ndasabwa iki kugira ngo ndusheho kugukurikira, kuko nshobora no kurangazwa n'ibyaha ku isi. Biritonderwa rero, ntabwo dushobora kubihubukira, kuko n'ubundi Nyagasani Yesu Kristo adusaba guturiza muri wowe ngo tumuhitemo. Duhitemo intambara turwana, koko turicara tugatuza. Gusenga rero, kwitabira igitambo cy'Ukaristiya nk'uku nguku, niho kureba aho tugejeje dukurikira Nyagasani Yesu Kristo. Niho kwicara hamwe cyangwa se guhagarara ngo tuvuge tuti hari aho ngejeje urugendo rwanjye, ariko ibi ngibi biri kundangaza. Uyu ari kundangaza kugira ngo nkurikire Kristo. Ni byiza kuzirikana ko Imana isumbye byose. Koko hari ubwo dusa n'abatazi icyo dushaka mu kuri. Ni byiza kwicara, ni byiza guhagarara ngo tuvuge tuti Nyagasani, koko uradushakaho iki? Ninde muntu wajya gutera igihugu azi neza ko kimurusha imbaraga? Ninde muntu wajya kubaka atazi bije, atazi umutungo bizamusaba, ko abantu bazamuseka? Turabizirikane, Nyagasani Yesu Kristo arashaka ko tugendana nawe kugira ngo adutoze gukunda Imana uko bikwiye. Kugendana nawe ni ukwemera wa muzigo, umuzigo wa Kristo, ni wa musaraba wo gukunda. Nyagasani, urankize ibimbuza kugukurikira. Nakire ubutumire bwawe, maze ukore ku mutima wanjye, worohe rwose, worohere, maze numve ukuntu nkunda, ukuntu nkunda byahebuje.